cyane nitwa Apostle Christophe Sebagabo. Ndi umunyarwanda wavukiye muri Kongo. Sisi ni vuki murenge. Navukiye ahantu bita ku Kabara. Ariko ubu natashe mu Rwanda mvuye ahitwa mu Minembwe. Yes, uraho neza Floribert? Uraho neza bwana munyamakuru. Ntangije kano ka ugiye kugira ngo twama twinjira mu kiganiro ariko ndanakwigereje kuri Jove Official 30. Murakoze cyane. Ndagira ngo rero tuganire, wumvishe uyu ni pastor cyangwa se apotre ntamwaka grade ziwe ni apotre Christophe, ni umugabo w'umunyamurenge ufite izina rikomeye mu bwoko bwacu bw'abanyamurenge. Muri iyi minsi rero ari kuri mutandao aho yagiye atanga ibitekerezo bitandukanye bitewe n'uko abyumva. Hari n'abandi benshi nyine babyumva nk'uko abyumva. Wewe uri umukongomani, ni umunyamurenge, wumvishe ukuntu yavuze ko ari umunyamurenge watashe mu Rwanda, yani ni umunyarwanda watashe nk'uko yabivuze. Bino bintu ubyumva gute wewe nkaho nk'umukongomani? Ibijyanye na identite, bamwe hari abantu bumva ko ari abakongomani atari abanyarwanda, abandi bakumva ko hari abanyamurenge ari abanyarwanda ubwabo nyine b'abatutsi. Ibi bintu ubyumva gute nkawe mu myaka yawe urimo? Murakoze cyane bwana munyamakuru. Kugira ngo twumve context nangwa icyerekezo cyatumye uyu mupasitoro cyangwa se apotre Mugabo yavuze, yitwa Mugabo, yitwa Christophe. Yego, kugira ngo twumve impamvu yatumye Christophe avuga amagambo yavuze, ko ari umunyamurenge wavukiye mu murenge ariko akaba yaraje mu Rwanda atashe, ngo atahutse. Icyo bisobanuye ni iki? Ni uko yari muri Kongo nk'impunzi, yaje mu gihugu cye cya kavukire cy'u Rwanda. Yego. N'abandi bashobora kuba bafite imyumvire nk'iyu papa Christophe, kugeza iyi saha bitewe n'impamvu nangwa se n'intambara tumaze mu minsi muri Kongo mu myaka 30, cyamaze kuba igihugu kidatanze icyizere, cyamaze kuba igihugu kirimo gihoramo intambara. Amashuri ni ikibazo, ibitaro ni ikibazo, imihanda ntayo. Ni ukuvuga ngo kigeze ku rwego rw'uko n'abo cyabyaye bashobora kukihakana bitewe n'uko nta cyizere igihugu gitanze. Yego, sinzi niba munyamakuru turi kumwe. Ndi kukumva cyane. Kongo ni igihugu bitewe n'imyaka yose kuva independence ibayeho muri 60 kugeza n'isaha, ako kajagari, intambara, nta buzima bwiza buhari, nubwo hari uburyo bwo kuramuka. Ni ahantu wororera inka zigasa neza kandi zikiyongera buri munsi, ziragwira. Ni ahantu ushobora guhinga imyaka igasarurwa neza, ariko bitewe n'ikibazo cyagiye kiba mu buyobozi bubi n'igisirikare kidasobanutse, yenda gishobora kunyanyasa n'abaturage, mbese bigasa naho habaye ahantu navuga ngo ni mu isoko mburamumaro. Hari akajagari, nta kintu cyiza kiri muri kiriya gihugu cyacu gishobora gukurura umuntu ngo yumva afite ifiyeri yo kumva ko ari umukongomani. Exactly. Urakoze cyane. Icyo rero, icyo kibazo ni nacyo kiri gutuma n'abitwa ko ari abantu bize basobanutse nka ba apotre Christophe, yes, bashobora no kugira n'imyumvire yo kumva badafite ifiyeri yo kuba ari abakongomani. Naho ariko nanone yego, Paul sinzi icyo urugero. Komeza nta kibazo. Yego, ariko nari mvuze ngo icyo nacyo ni ikimenyetso cy'ubugwari. Munyamakuru, kuba nagusuye iwawe muri Kenya ngasanga urugo rwawe rumeze neza, nshobora kurya ibyo ntabona iwanjye, nkaryama neza kuri za matera ntafite iwanjye, ntabwo cyakaba ari ikimenyetso gituma nguma iwawe Christophe. Bisobanuye iki aho ngaho? Icyo bisobanuye, akajagari kose kari muri Kongo, ibitagenda neza muri Kongo, ni iwacu. Niyo twajya muri Amerika tukagubwa neza, niyo twajya mu Rwanda tukagubwa neza, no muri Kenya n'ahandi.
kwihakana igihugu cyacu cyatubyaye, tukagera igihe twereka iyo twahungiye ko ahubwo ariyo twatashe. Iki ni ikimenyetso cy'ubugwari no kutemera kubaka igihugu cyabo, atari bya bindi bya double nationalité. Urabyumva gute kuba umuntu yagira ubwenegihugu bubiri? ni ukuvuga kugira ubwenegihugu bubiri cyangwa butatu biremewe, ariko hari amagambo umuntu akoresha ugasanga ko hari igihugu kimwe ari gupfobya ikindi akagishyira hejuru. Yego, iki nicyo kibazo tunafite iki ni nacyo kibazo dufite muri society ya bene wacu, cyane cyane muri Kivu, ku buryo yenda mfite ubwoba ko n'izi mvugo dusigaye dukoresha twereka u Rwanda ko turukunda bikorwa mu buryo bw'uburyarya. Urugero, aya magambo Apotre Christophe yavuze, nta munyarwanda wamuhakanye babonana amaso ku maso, ariko biherereye bahita babona ko yakoresheje amagambo yo kubihetswaho no kubereka ko bakunda kurusha Kongo kugira ngo bamwiyumvemo, ariko nabo ubwabo mu mitima yabo naho biherereye ntabwo bemeranya nabo ko ibyo yavuze ari ukuri. Floribert, hari abanyamurenge benshi natwe ubwacu twagiye tubura amahirwe nyine muri Kongo, ukaba warakoreye ivangura, amashuri ntabwo twize muri Kongo, yewe n'ayo mazu ntayo twubatse muri Kongo, twagiye tuyubaka mu Rwanda, twagiye twiga. Nk'uyu mugabo bagiye bahabwa bourse na leta y'u Rwanda ibagirira neza. Ari abanyamurenge hafi ya bose abanyamurenge bagiye biga mu Rwanda bagiye bahabwa amabourse. Izo ni bourse bagombaga kubonera mu gihugu cyabo, ariko igihugu cyabo kirabangaza nyine, baba bashitsi bababwira ko bagomba gutaha bakaja mu Rwanda, mu gihugu nk'uko Kongo abakongomani bahora babwira abanyamurenge cyangwa se abavuga rundi rurimi tuvuga ati muve muri Kongo muje mu gihugu cyanyu cy'u Rwanda. U Rwanda rurabakira, wumve kano kantu neza, rumaze kubakira rubahereza ubuzima, abantu babona bariga, abantu babona utuzi, abantu babona buri kimwe cyose babuze mu gihugu cyabo bakibonye mu gihugu cyabo, wenda tuvuge ko cya kabiri se cyangwa se kitababyaye. Ibi bintu rero sinzi ukuntu wambwira umuntu icyo yaburiye iwabo aho yavukiye akiboneye ahandi, yuko atabakunda aho yaboneye ibyo byiza. Urakoze. Nk'uko wari uvuze, ni ukuvuga ngo abantu bavuye muri Kongo bageze mu Rwanda, u Rwanda rubitaho rubahereza amashuri, uretse no kubaha n'amashuri ubwo rubaha buruse, bigira ubusa kugera igihe babaye abo bashaka ko babo. Iyo ni neza u Rwanda rwabakoreye, ariko ijambo nshatse kugarukaho ni ijambo ukoresha, leta ya Kongo irabirukana ibabwira ko ari abatutsi bagomba kujya iwabo. Aho muri Kenya hari abahutu b'abakongomani batuyeyo bahunze nabo nk'impunzi. Barahari, byanze bikunze barahari. Muri Uganda rero ndakubwira ibyo nabayemo, inkambi z'abatutsi ziri muri Uganda nizo nkeya kuruta inkambi zirimo abahutu n'andi moko yo muri Kongo. Abo leta yabirukanye bazize iki? abo ngabo abo leta yaba yarabirukanye ibazize iki? simbizi, wenda babisobanurira. Icyo nashaka kukwereka ni intege nke ziri mu gihugu n'akajagari no kuba twarinjiriwe, wenda urugero nka FDLR ikatuzazanya ikatubuza umutekano muri Kongo, n'izindi ntambara zagiye ziba muri kiriya gihugu mu buryo bucyanga ubundi, bigasoza noneho igihugu kibaye unstable, kidafite umutekano. Twese amoko yose muri Kongo agerwaho n'ingaruka z'ako kajagari kari mu gihugu cyacu, ariko si uko twebwe nk'abatutsi n'abanyamurenge twibasiwe kuruta andi moko. Nicyo nari nkubwiye ngo niba twebwe twaranzwe tugahunga, aba bahutu buzuye muri Uganda no muri Kenya bo bazize iki? Muri diaspora abahutu bariyo bahunze bagiye baba mu nkambi imyaka 20-17. Floribert, uremera yuko twebwe twanzwe nk'abatutsi n'abanyamurenge akaba ari twebwe duhunga, abo bahutu bandi n'abandi tubana mu mahanga kiba igisubizo gishobora kuneutralizinga icyo gitekerezo? Ku bijyanye rero n'ibyo wavuze ati kuba umuntu yaragiriwe neza n'u Rwanda, nibyo rwose, ariko reka nkubwire ngo uramutse ubyumvise kuri iyo context, simpamya ko haba hari ibyiza umuntu yabonye mu Rwanda kuruta ibyo yabona muri Amerika.
so niba uvuze ngo ibyiza umuntu yaba yarabonye mu Rwanda birahagije ko yibagirwa igihugu cye, ubwo wagiye muri Amerika uzahabona ibyinshi biruta ibyo wabonye mu Rwanda, we hehe no kuzibuka Kongo none. Okay, hari ijambo okay, iryo jambo uvuze rifite logique, ariko hari ijambo wari uvuze, abahutu iyo bageze muri Kongo nta muntu batunga urutoki paske nyine bamubona nk'aho wenda atari umunyarwanda wuzuye. Sinzi impamvu njye nagiye mbibona, kuko twese twakuriye muri Kongo, twaranahabaye turi abantu bakuru, ariko umuntu wese witwa umututsi yageze muri Kongo, waba uri umunyamurenge, uri n'akavukire k'aho ngaho nyine muri Kongo, byanze bikunze baravuga ngo tiye Rwanda, uri umunyarwanda. Ariko umuhutu w'i Burundi, umuhutu w'i Rwanda ashobora kugera muri Kongo ntatungwe urutoki, ahubwo bakumva ko ari umukongomani mwene wabo. Ariko ikibazo kiri muri Kongo ni ukubona isura yacu ya gitutsi, bahita bumva ko ari wowe umunyarwanda, ariko umututsi w'umunyarwanda ntibamufata nk'umunyarwanda, umuhutu cyangwa se umuhutu w'umurundi ntibamufata nk'umunyarwanda, ahubwo ikibazo bareba umututsi niwo bafata nk'umunyarwanda, nyamara hari umututsi, hari umuhutu w'umunyarwanda, hari umuhutu w'i Burundi. Abo bose iyo bageze muri Kongo ni amahoro. Ubivuga iki? Ikibitera ni ikibwa. Urakoze rwose, ikibazo cyiza. Buriya makuru naguha ntabwo iyo myumvire iri hariya muri Kongo gusa, ahubwo ni ukuvuga ngo guhera muri 59 intambara zabaye mu Rwanda, Kayibanda apfuyeho ubwami, akaba ari ubaye perezida wa mbere wa Repubulika y'u Rwanda. Guhera icyo gihe na mbere yaho, yenda baba bafite inararibonye baza kumfasha nanga se bakazagira ibyo bavuga muri komenti, ariko ndagira ngo nkwereke ngo mu Burundi, mu Rwanda, muri Uganda no muri Kongo, ibi bihugu uko ari bine hamaze imyaka myinshi hariho imyumvire ebyiri ihanganye, ku buryo abantu bumva ko ari abatutsi n'abandi bakumva ko ari abahutu, ku buryo iyi myumvire irahari mu buryo bw'uko n'Imana yo mu ijuru yadufasha iyo myumvire ikazashyira mu abantu bakiyumvanamo. Impamvu nari nkubwiye ibyo ngibyo, no muri Uganda ubwaho ubona Museveni na bene wabo ni Abahima n'Abagande original, ariko bitewe n'uko yagiye ibingoma ifatanya n'u Rwanda, bakaba banarabafashije gusubira iwabo bagafata igihugu cy'u Rwanda. Igihe cyose bagiye mu matora ntibatsinde Museveni, bahita batanga accusation ko abatutsi bo mu Rwanda bajya baza bagatora Museveni, ariyo mpamvu atava ku ngoma. Ku bw'ibyo ushobora no kugera hari Kampala, niba bakubona umunyamakuru, umugabo mwiza muremure uhagaze neza, bakumva uri wowe wa mututsi ujya uhora uza gutora Museveni ntave ku ngoma. Sinzi niba uri kubyumva, ni ukuvuga ngo ni geopolitike nanga se imyumvire iri mu karere ariko isa n'ihanganye, ku buryo umuhutu wo mu Burundi akunda umuhutu wo mu Rwanda, agakunda umuhutu wo muri Kongo, agakunda n'umuhutu wo muri Uganda. Urugero ntabwo nk'izi ntambara zimaze iminsi ziri hagati ya Museveni na uriya Bobi Wine cyangwa se Kyagulanyi, uzasanga abenshi b'abahutu b'abanyarwanda b'abakongomani b'abarundi n'abagande bamugwa inyuma. Ku rundi ruhande atari uko babona ko ibyo avuga yenda birimo rushyikirana kubaka na kiriya gihugu, ahubwo nuko bumva ko ari mwene wabo. Nuko sinzi icyo wari kumbwira, ni ukuvuga ngo bamubona nk'aho ari mwene wabo. Urakoze cyane. Ntabwo bashaka kumenya ngo ibyo n'umugabo atekereza byatwubakira igihugu, no, ntabwo bakeringa kuri ibyo. Ni uko ari Bobi Wine w'umuhutu mwene wabo. Iyi ni ingeso, ni ikibazo. Ni nayo mpamvu ubona hariya muri Kongo n'uwahamanuka ari interahamwe yakoze jenoside mu Rwanda, ariko bakabona ari umuhutu. Ku rundi ruhande bashobora kumufavorizinga, bwana munyamakuru, hari aho yagira bashobora kuba bamucumbikira, ariko Floribert nkaba ntabona icumbi kuko babona ko ndi umututsi. So muri make ni imyumvire ni imyumvire ebyiri ihanganye, Imana yo mu ijuru ntizadufasha. Ariko ibyo utekereza ngo wowe nk'umunyamakuru, umunyamurenge ukomoka mu misozi y'umumeneko, ushobora kugira Kinshasa bakakurenganya, ariko umuhutu w'umutanzaniya yahagera ntagire ikibazo. So bivuze ngo iyi myumvire igihe cyose izaba mu bantu, niho tuzabana muri kiriya gihugu. Kandi nanone urumva ibyo wari uvuze, si uko warengana gusa uri muri Kongo, ahubwo no muri Tanzania ushobora no kuba waharenganira,
kuko uri umututsi usa n'aya leta usa n'aba banyarwanda bo kwa Kagame kandi badakunda uko badakunda Kagame ni nako batari bukunde Floribert. Ni nayo mpamvu abantu bagomba kurwana birwanirira kugira ngo babashe kubaho. Nimba hari ideology imeze gutyo izarangira gute abantu batarwanye? Iyo ideology ntabwo ishobora gukurwamo no kurwana. Kubera iki uzasome muri Bibiliya inkuru y'umugabo witwa Elisa. Uyu mugabo Elisa urabizi ko yabanaga yari umwe mu gihugu cy'Abayuda, yari umuhanuzi. Abafilisitiya kenshi bakoraningaga uburyo bari gutera Abisirayeli, Imana ikabyereka Elisa. Elisa yarangiza akabwira umwami w'Abayuda gahunda yapanzwe n'Abafilisitiya. Bajya kuza bagasanga Abisirayeli babateze, nanga se bakamenya n'ibitero biri buve mu Bafilisitiya. Bagera igihe bibaza ngo ninde muri twebwe ushobora kuba ajya abwira Abisirayeli ibyo twatekereje. Umwe muri barababwira ati ntawe, ahubwo bagira umuhanuzi ujye ubereka ibyo twatekereje. Baje gushimuta Elisa. Ijoro ryose umugaragu witwa Gihazi asohotse asangiza ingabo zamuteze, kuko bari bamutegereje ko uca bakamufata bakamushimuta bakamujyana mu Bafilisitiya. Mu gitondo cya kare icyo Elisa yakoze ni uko yasabye Imana kibateza ubuhumyi, ibateza ubuhumyi. Arangije arababwira ngo nimuze njye kubereka umugabo witwa Elisa mushaka. Abajyanira umwami w'Abisirayeli. Abagejejeyo arababwira ngo nibahumuke. Nk'umuntu wari ufite ububasha buva ku Mana yarabikoze birashoboka. Bamaze guhumuka bisanga bagoswe n'ingabo z'Abisirayeli n'umwami w'Isirayeli abahagaze imbere. Umwami w'Isirayeli ijambo yabajije Elisa aramubwiye ngo wanyemerera bose nkabakindura nkabica ntihasigare n'umwe. Elisa aravuga ati no, ntabwo ari bwo buryo bwiza bwo kubikora. Mubagaburire, mubahe icyo kunywa, nibarangiza basubire iwabo. Uzasome muri Bibiliya haranditse ngo hamaze imyaka myinshi Abafilisitiya batongera gutera Abisirayeli. Ngaho reka nkubaze bwana munyamakuru, aba bantu bari baje ntabwo batubwira umubare uko ungana, ariko uko biri kose bari bakeya. Bari baje muri iyi misi yo gushimuta Elisa. Iyo babica utekereza ko intambara ari kubishize hagati y'ubu bwoko bwombi? Ati iyo babica iyo bafata abantu bari baje gufata Elisa bakabica, ntabwo yari gushira n'ubundi, ntabwo yari kurangira. Iyo neza babagiriye bakabagaburira bakabaha n'ibyo kunywa bagataha, ngo hamaze imyaka itari mikeya Abafilisitiya batarongeye gutera Abisirayeli. Icyo kintu ni ikintu cy'ineza. So bivuze ngo niyo mpamvu nakubwiye ngo iyo niza kuba twicaraga nk'Abatutsi, Abanyamurenge, dutekereza ko turengana muri kiriya gihugu, twari dukwiye gukora analize, tukabanza tugahera Kinshasa, tukareba za Gisangani, za Beni, mu bice byose bya kiriya gihugu cya Kongo, tukabanza tukareba ubuzima bwiza abahutu babayemo n'andi moko tudafite. Twamara kubona uburyo leta yakunze andi moko, ikayubakira imihanda, ikayubakira ibitaro, ikabubakira amashuri meza, tugasanga ko hari umwihariko twebwe leta yaturenganyije, twari dukwiye guhagurutsa intambara y'ubwoko. Ariko niba bigaragara ko ari igihugu kitagira gahunda kuva kibonye independence kugeza n'isaha, kurwana intambara y'ubwoko muri Kongo ni ubujiji. Kurwana intambara y'ubwoko muri Kongo ni ubujiji. Yego rwose. Kandi hari ubwoko bumwe budafite uburenganzira bwabo. Hari ubwoko budafite uburenganzira, ubwoko bw'Abatutsi muri Kongo cyangwa se Abanyamurenge n'Abanyamasisi nta burenganzira bafite. Igihe rero bimwe ubwo burenganzira bwabo, babura kutarwana gute kandi bakeneye uburenganzira bwabo? Nicyo nari nkubajije ngo mbere yuko hari akajagari kari mu gihugu, ni twebwe twatswe uburenganzira, Abanyamurenge n'Abatutsi muri Kivu. Niba ari twebwe twatswe uburenganzira, twakaba ari twebwe twahunze igihugu gusa. Ariko niba bigaragara ko wowe warahunze uvuye mu Minembwe, nanjye mpunga mvuye hariya i Ruhangabo muri Rucuru, ariko nanone n'andi moko y'Abahutu cyane cyane hano muri Rucuru no muri mbese muri Kivu zombi, nabo tugiye kuzagwa mu mahanga turi kumwe nabo. Uranyemeza gute ko ari twebwe twibasiwe mu gihe turi kumwe n'andi moko? Ugomba kureba ni bande bari top ku ntambara. Ni ukuvuga ngo haba intambara hariho ba victime, abantu babigenderamo, abaturage innocent. Ariko se ugiye kureba amateka no muri Kongo aho dutuye,
ni bande bagiye bakorerwa ivangura? Ni abakongomani bose cyangwa ni abanyamurenge specific? iryo vangura uvuga ni ukuvuga ngo hari igihugu kiba gifite ubundi hari umugabo umwe w'umunyabwenge yatanze igitekerezo aravuga ubwo ni urugero nguhaye ndakumva neza urugero nguhaye nk'uru nguru rwa Majoro Kamizobe uri kumwe n'abandi basirikare bose agakurwamo wenyine akaribwa, iryo ntabwo ari ivangura? nyumva umva bwana munyamakuru, ndakumva. iyo igihugu kidafite uburezi buhagaze neza kibyara amareberi. sinzi niba ndabisubiramo. Ndakumva. wumva impamvu uriya mugabo Kaminzobe wiyemeje kuba umusirikari wa leta ariko yarangiza akicwa n'abari kumwe nabo kandi ari we ari kubaha amaboko ngo afatanye nabo kurwanya umwanzi w'igihugu. nari nkubwiye ngo iyo igihugu kidafite uburezi buhagaze neza kibyara amareberi. kubera icyo amareberi nkubwiye gutyo, abo bantu bo ubwabo wabona ngo ni ubujiji bw'indengakamere bwo kudabona Kaminzobe nk'umukongomani uri kurwanira igihugu cyabo ngo kigire umutekano, ahubwo bakamubonamo umunyarwanda. icyo ni nacyo kibazo duhura nacyo. abantu batize batagiye ku ishuri byoroha kubamanipuletinga bakabahereza imbunda bagatangira kujya mu mago y'abaturage bakayatwika, bagatangira gukora amabariyeri, bagatangira uwitwa umututsi wese ngo bamugirire nabi. iki ni ikimenyetso cyo kutagira uburezi bwiza. impamvu mvuze icyo ngicyo, iyo igihugu cyagize education ihagaze neza, abana bakiga neza primaire, bakiga neza segonderi, n'abagize amahirwe bakajya kuri kaminuza, ntabwo muri abo bantu nk'abo ngabo bagize ku ishuri bakagira uburezi bwiza hajya havamo abantu bafite iyo myumvire. ni nayo mpamvu ubona akajagari muri Congo nta kindi kigateye, ni poor education. nta education ihari, ni abantu bameze nk'inyamaswa ku buryo kuba manipulating ukabashyiramo ibitekerezo ushaka birakunda. Kaminzobe bari bakwiye kumurya bakanamwica bafite ibimenyetso bahereho bavuga ngo uyu mugabo agambanira igihugu, ariko bitewe na bwa bujiji bw'indengakamere bwo kuba batajya ku ishuri ngo bagire imyumvire isobanutse, ishusho yabo bamubonyemo bafite aho bamukarasinze, ni mu Rwanda, n'umunyarwanda, n'inkotanyi, tugomba kumwica tukamurya. iki ni ikimenyetso cy'uburezi bubi nanga se cy'uburezi budahari. None Frobert, tunarangiza ikiganiro, niki wabwira abakongomani bene wacu bamwe nyine bagiye bafite ubwenegihugu butandukanye mu bihugu bitandukanye? Wenda ushobora kuri aho ufite ubwenegihugu bwo muri Amerika, undi afite abanyarwanda, undi afite abagande, undi afite abakenya, abo bose ariko bitwa ko akavukire yaba ari abakongomani. Tunarangiza ikiganiro, niki wababwira? dusoza ndagira ngo mbarangire igice muzasoma muri Bibiliya. ni Samweli ya mbere igice ni icya 14, guhera ku murongo wa mbere kugeza ku murongo ngira ngo wa 21. ndasubiramo, Samweli ya mbere igice ni icya 14, bazahere ku murongo wa mbere bageze ku murongo wa 21. ibiri muri iyi mirongo mbarangiye ni ibingibi bikurikira. Yego. Abafilisitiya bigeze bazonga Abisirayeli mu ntambara, barabazazanya babica nabi kugera igihe bumvise bihebye. uwitwa Yonatani umuhungu wa Sawuli arangije ava mu ngabo za bene wabo, abwira uwamutwazaga intwaro ati ngwino tugende tujye mu Bafilisitiya. Imana ishobora gukoresha abantu benshi, yanakoresha n'abantu bake bigashoboka. iryo sengesho n'icyo cyizere yagize Imana yamukoreyemo, ajyana n'umufashije intwaro, baragenda neza neza bisanga mu Bafilisitiya hagati, barabica, Imana ibatezamo umwiryane, basubiranamo, basa n'abahungabanye, baracanganyikirwa. ari Yonatani n'umutwaje intwaro bonyine bari kumwe nabo. icyakurikiyeho ngo za ngabo za bene wabo zahise zibona mu Bafilisitiya byabaye ibindi, baza birukanka bafasha Yonatani, bica Abafilisitiya barahunga. icyo nashakaga kugarukaho ngo hakurya Abisirayeli ngo bari baratataniye mu yandi moko y'Abafilisitiya, barihinduye Abafilisitiya bitewe n'uko babonaga igihugu cy'Isirayeli cyarazonzwe n'intambara, mbese bahora baterwa buri munsi. ariko iki kintu Yonatani yakoze cyagaruriye Abisirayeli ijambo, kibagarurira agaciro, ngo abari baratataniye mu bindi bihugu bitandukanye barongera nabo baraza.
bumva bagize fiyeri ryo kongera kwitwa abisirayeli kuko imana yahaye isirayeli agaciro. Icyo mvuga ni iki bwana munyamakuru, dufite abantu benshi bafite ifiyeri ryo kuba abanyarwanda bitewe n'uko iwacu hakiri akajagari, ariko ntawamenya mu buryo butandukanye nanga se mu bihe tutazi dushobora kuzabona abantu bameze nka Yonatani bazagarurira agaciro Kongo, ibyo abantu bamwe bagiye bavugira kuri izi mbuga nkoranyambaga bihakana Kongo bitewe n'uko imeze nabi, bakazagira ipfunwe ryo kuzongera gukandagira kuri ubu butaka. Hari akajagari, hari ibitagenda neza, ariko mwe kuhanga ngo nuko mwabaye abanyamerika nangwa abadiaspora, nangwa se ngo nuko mwageze mu Rwanda bakabigisha nibyo, shimira u Rwanda ko rwakwigishije, ariko nanone umenye ngo ni uruhe ruhare rwawe kugira ngo Kongo nayo igire agaciro nk'ako u Rwanda rufite. Murakoze cyane. Floribert, ndatekereza ko neza iki ni ikiganiro abantu benshi baradukurikira baranatangaho n'ibitekerezo bitandukanye, gusa urakoze ku kiganiro tugiranye gitoya. Imana ikomeze kurindi. Yego namwe murakoze. Guys, murumva rero nuko bimeze. Imana